Uyu munsi rero ngiye kukubwira ibintu 12 bitangaje ku mwanya mwibarukiro wa kigore witwa indibyara vaje cyangwa se vagina. Ubwo kimwe ni igifaransa ikindi ni icyongereza. Muri iyi video rero tugiye kureba ubumenyi butandukanye ku myanya myibarukiro y'umugore. Ariko ntabwo tuyivugaho yose, ahubwo turibanda ku gace kitwa indibyara nkuko narimaze kubivuga hamwe n'imyanya myibarukiro igaragara inyuma. Indibyara rero akaba ari agace gakurikira uturutse hanze agahuza ibice by'inyuma n'imyanya myibarukiro y'imbere itangirana n'inkondo y'umura. Uragenda ubibona ku bishushanyo hariya niho hitwa munda ibyara ari byo vaje mu gifaransa bikaba vagina mu cyongereza. Dukoresheje rero izindi ndimi nuko nguko bimeze. Burya mu gifaransa imyanya myibarukiro ya kigore yose aho iva ikagera ntabwo yitwa vaje ahubwo yitwa vulva nkuko bamwe bakunda kubyitiranya. Ni kimwe rero no mu kinyarwanda. Mu kinyarwanda ho nyine dukoresha ririya jambo risanzwe ry'igitsina gore cyangwa se imyanya myibarukiro y'umugore, ariko hariho agace gato cyane kitwa indibyara. Indibyara rero ni naho navugaga ko nagiye mvuga kenshi mu mavideo atandukanye ko ariho imibonano mpuzabitsina ibera, kuko ariho igitsina gabo kiba kiri mu gihe cyo gutera akabariro. Icyambere rero byabaye 12, icyambere nuko indibyara ihindura ingano n'uburyo iteye mu gihe habayeho kugira ibyishimo. Ni ukuvuga ngo ifite ikintu nakwita nka elasticite, ishobora gukweduka. Ubusanzwe rero uriya mwenge winjira imbere mu ndibyara, nyine indibyara ubwayo iba ifite uburebure bwenda kungana na santimetero hagati ya 7 na santimetero 10. Ariko ahangaha ni mu rugero, iyo habayeho ubushake bwo gukora imibonano indibyara yiyongera mu bunini. Icyo gihe ubu bunini buba bubarirwa noneho hagati ya santimetero 10.5 na santimetero 12. Ibi ngibi byose ndi kuvuga ni mu rugero, bivuga ngo hari uwo ishobora kuba iri munsi gato cyangwa n'ushobora kuba ari nini ho gato kurenza ahangaha. Icyo bigaragara ni kimwe, nuko ku muntu wari ufite indibyara ya santimetero 7 mu gihe nyine cy'ubushake bwo gutera akabariro izishobora kugera kuri santimetero 10, 11, 12 gutyo. Donc iri yongera. Uyu mwenge kandi ntabwo ari umwoburangaye kuko inkuta zawo ziba zegeranye, donc ziregeranye, ntabwo hagati harimo ikintu cy'umwobo navuga, ahubwo inkuta ziregeranye zigatandukana muri bwa bushobozi bwazo igihe nyine hagiye guterwa akabariro cyangwa se igihe umugore agiye kubyara. Icyo gihe nibwo za nkuta zitandukana, cyangwa se mu gihe haba hari ikintu umuntu agiye gushyiramo. Urugero, igihe uri gushyiramo nk'ikinini warwaye, cyangwa se igihe urimo ushyiramo tampon wa uramutse uri mu mihango, tampon ni twatundi tujya dusimbura za pads cyangwa se za cotex nkuko dukunda kuzita. Ya rero ibyo ngibyo byose iyo ubishyiramo ya za nkuta zindi byaraza zegeranye zihita zitanga umwanya nyine icyo kintu kigatambuka. Ariko nubwo mvuze ngo ikintu kigatambuka, icya kabiri nuko ntabwo watama ikintu umuntu ibyara ngo kibure burundu, ntabwo bishoboka. Usanga abakobwa bamwe bagira ubwoba bwo gukoresha izo tampon igihe bari mu mihango kuko baba bibaza ko ishobora kugenda igaheramo, cyangwa se abandi nabo bakajya bagira ubwoba bwo gukoresha agakingirizo bavuga bati tujya twumva ngo hari igihe kavamo kagaheramo. Ariko icyo nakubwira nuko bidashoboka. Igitsina gore cyangwa se iriya ndibyara ntabwo ari umwobo urangaye. Ibi byo biba biri mu ndibyara, iyo bigiyemo bigaheramo biba biri mu ndibyara. Ariko indibyara ifunzwe n'inkondo y'umura nk'uko ubibona ku bishushanyo. Indibyara ifunzwe n'inkondo y'umura mbere yo gukomereza mu mura. Rero biragoye ko hagira ikintu cyarenga ku nkondo y'umura, kuko inkondo y'umura ifunguka gusa igihe umugore agiye kubyara. Donc ari kubise nabwo hakabanza akajya kubise ikagenda ifunguka buhoro buhoro, nta nubwo yifungura mu kanya kamwe. Ibi rero ntibibujije ko iyi tamponi cyangwa se agakingirizo gashobora gufatwa hano mu ndibyara kakaba kasa naho ukabura ahantu kari ukajya ukoramo ukakabura, bigasaba yuko ujya kwa muganga kugira ngo bagufashe kugakuramo. Ariko ntabwo bivuga yuko kahezemo cyangwa se kajya ahandi hantu kaba kakiri mu ndibyara, ahubwo mu ndibyara nuko ari hari nk'uko twabibonye. Kandi hakaba hari ukuntu hakoze ku buryo hashobora kujyamo ikintu wowe ntubashe kukigeraho ngo ukikuriremo, bigasaba kujya kwa muganga. Ariko itondere ibyo ushyiramo, nubwo nkubwira ngo ntacyaheramo, nubwo ntacyapfa guheramo, ushyiramo ibyo ubonye cyane cyane ibintu by'amavuta, isukari, ubuki, ibintu wakwishyira mu gitsina bihindura ubwirinzi. Ibyo bintu byose bihindura ubwirinzi buhari, hanyuma ukaba watangira kugira ama infection cyangwa se n'ibindi bibazo. Indibyara rero isubira ku ngano uko yanganaga nyuma yo kubyara. Hari abantu benshi bakibaza ngo ese umugore wabyaye
nenyegwa ngo mwo bubungana gute ariko nkuko nabivuze ni inkuta ziba zegeranye ntabwo harangara ntabwo ari umwobo iyo rero umubyeyi amaze kubyara hasongera gusubira uko hari hangana harongera hakegerana ikiba gishobora guhinduka gusa ni ubwo buryo hafite ubushobozi bwo kwaguka bishobora kwikora mu buryo bworoshye kurusha wa mukobwa utarabyara na rimwe ariko ubundi harongera hakegerana bivuga ngo iyo nta bushake buhari bwo gutera akabariro nawe nyine za nkuta ziba zegeranye kandi zituje cyane ku buryo ibintu utapfa kubishyiramo uko wiboneye abaganga rero batanga inama ko nibura wakagombye kumara ibyumweru bitandatu utarongera gukora imibonano mpuzabitsina naho waba wabyaye neza ubwo ni ukwezi n'igice indi byara rero nayo ikeneye gukoreshwa imyitozo ngororamubiri Kegels iki cyo n'ikindi Kegel exercises ni imyitozo ubundi abagore basabwa gukora nyuma yo kubyara kugira ngo basubirane neza iyi ni imyitozo yo gukanya no gukanyura umukaya ukikije indi byara uretse rero kuwukora ngo indi byara ihorane ubuzima bwiza gukora iyo myitozo ngo indi byara ihorane ubuzima bwiza nanone ni uburyo umugore ashobora gukoresha mu gushimisha umugabo babonana akabasha kukumva koko bikaba byamusunikira no kugira ibyishimo by'ikundunduro mu buryo bworoshye mu gihe byari byanze cyangwa se nyine bikaba n'ibyishimo biri aho ngaho gusa Kegel exercises rero tuzazikoraho mu yindi video yihariye kugira ngo turebe ngo bigenda gute ariko ni gute wamenya aho uyu mukayo uherereye kugira ngo ukoreshe imyitozo akenshi barakubwira ngo ushobora kuba usanzwe ubikora utarubizi byiza na gutyo gusa cyangwa se ukaba unabikora ubizi ariko hari n'abandi batabizi n'abandi bagerageza kuwushaka bakawubura ariko ubundi barakubwira ngo tuvuge kuri mu bantu benshi uri mu bantu benshi hanyuma ukumva ushatse nko gusura icyo gihe rero hari ukuntu wikanya kugira ngo ufate kugira ngo udasohoka ya iriya mikaya rero ukoresha urimo kubigenza kuriya niyo mikaya ubundi ugomba gukoresha exercise cyangwa se imyitozo kugira ngo indibyara yawe igire ubuzima bwiza niyo myitozo iyo uri kuyikora ni muri ubwo buryo uba urimo kubigenza ubukanya ukanyura hanyuma rero ikindi mu ndibyara yawe hagereranywa na vino uti guti kubera ko habamo acide ituma hagira ubwirinzi ari nayo mpamvu ubuzwa kuhakaraba ngo winjizemo intoki cyangwa ngo ushyiremo isabune kuko uba wica bwa bwirinzi buhari rero haba acide yitwa pH iri ku kigero kingana na hafi kane n'igice kandi ngo na vino niyo pH igira imwe mu bwoko bwa bakteriya rero ziba hariya ngo zirinde indibyara zitume iyo pH itagabanyuka ibiri hariya hafi ya kane n'igice ntijye munsi cyangwa se ngo ibe nyinshi kurushaho ni bakteriya zitwa lactobacilli ibintu nk'ibyo ya mu ndibyara rero ntihagomba kuhagirwa mbivuga kenshi donc ntabwo ugomba kwiyuhagira ngo winjizemo intoki wogesha amazi meza gusa atarimo isabune kandi hari inyuma hanze hafi noneho isabune ukayishyira ahagera hari hamera ubwoya gusa hamera insya niho honyine ukoresha isabune naho ahandi ntabwo uhageze isabune ukoresha amazi meza gusa kandi muri uko ukoresha amazi meza gusa nabwo ntiwinjizemo intoki mu ndibyara hagomba kwisukura bimwe rero mu bifasha ko hisukura harimo ururenda ruba rwavubuwe n'imvubura zitandukanye zirimo ziriyo zihavuburirwa ukongeraho n'inkari mu gihe wihagarika ibyo byose birahasukura niba rero ukunda kwishimagura mu gitsina kandi ukabahogamo kenshi cyangwa se uhanaguramo kenshi ku munsi wasanga aricyo kibitera bihagarike hanyuma nkanyuma y'ukwezi uzambwira uko bimeze kwiyuhagiramo rimwe ku munsi burya rwose biba bihagije wakabya bikaba kabiri ku munsi mu gitondo na nimugoroba igitsina rero gikenera ubuhumekero niyo mpamvu ugirwa inama yo kwambara imyenda y'imbere ibigufashamo cyane cyane ikoze muri coton si byiza gukoresha panty liners ni turiya ushyira ku ikariso ngo itandura kuri wa mwenda wawe w'imbere ngo utandura urabona kaba kameze nka cotex bya bimeze nko kwambara cotex igihe cyose rero kubera yuko nyine kaba gafite akantu kagashashi gatuma nyine itari bwandure kabuza ubuhumekero ntabwo ugirwa inama yo kugakoresha ya kereka gusa uramutse uzikeneye kubera impamvu runaka ariko ubundi ni byiza cyane kurara nta kariso wambaye ya hanyuma ibyo urya biri mu bitanga impumuro ugira mu gitsina ibyo ngibyo ugomba kubizirikana
aho kugira ngo utekereze koga isabune, kwitera ama parufe n'ibindi bintu bitandukanye mu gitsina ngo hakumure neza, ahubwo ukwiriye kuzirikana ko burya ibyo urya bigira uruhare rukomeye mu mpumuro hari ahazagira. Ibyo kurya rero bivugwa ko bishobora gutuma mu nda ibyara haturukamo impumuro nziza, birimo inanasi, tungurusumu, ibitunguru, amafi, fromage cyangwa se cheese n'ibirungo birimo urusenda. Ariko mu gihe impumuro yo mu gitsina waba wumva yahindutse bikabije kandi yabaye mbi, ni byiza kujya kwa muganga. Ikindi wamenya ntabwo ari G spot gusa, ahubwo mu ndi byarahaba na A spot cyangwa se A spot. Ushobora kuba warayumviseho, G spot ni agace kari hafi y'umwinjiriro w'indi byara nko muri santimetero ebyiri, gatuma umugore agira ibyishimo byo hejuru ndetse hakaba katuma anazana amavangingo. Ariko ngo haba kandi gace ko kari imbere kure mu ndi byara, donc G spot bavuga ko kwishaka byoroshye kuko iri hafi cyane, ariko hakaba kandi kitwa A spot ahagana hagati y'inkondo y'umura n'uruhago rw'inkari. Umudokteri rero witwa Chuachin An avuga ko ari we wavumbuye ako gace, akabasobanura ko igitsina gabo cyabasha kukageraho kigagakorakora nibura mu gihe cy'iminota hagati 10 na 15, ngo bishobora gutuma umugore agira ibyishimo byo mu rwego rwo hejuru cyane. Ikindi kandi ngo bituma n'abagore bivugaho ubusanzwe kutagira ububobere noneho buza. Icya karindwi, abagore bose ntibarangiriza mu kintu kitwa kwinjira gusa cyangwa se penetration mu yandi magambo, kubera ko ubushakashatsi bwerekana ko abagore bageze ibyishimo ku ndunduro mu gihe habayeho kwinjira kw'igitsina gabo, ni ukuvuga ngo icyo gihe imibonano mpuzabitsina irimo gukorerwa hariya mu nda ibyara nakweretse naba ari hagati ya 25 na 35%. Naho ubundi kugira ngo ibingibi bikunde kugeza ibyishimo ku ndunduro mu gihe cyo gutera akabariro, akenshi usanga bisaba yuko kongerwaho no gukorakora clitoris cyangwa se bikaba nyine kuri clitoris gusa cyangwa se bikaba kubifatanya byombi. Ya kugeza ibyishimo ku ndunduro mu gihe cyo gutera akabariro ngo byaba bigabanya ububabare ku bagore babugira mu gihe bari mu mihango. Indi byara rero ikubwira niba uri mu gihe cyo gusamamo cyangwa se niba utakirimo, urumva ko itangaje cyane. Ibi rero bituruka ku mpinduka ziba ku rurenda bitewe n'igihe ugezemo, igihe wenda kujya mu mihango, igihe imihango ivuyemo, igihe uri mu mitsi y'uburumbuke, igihe uri hafi yayo n'ibindi. Ibyo ngibyo hari n'abansabye ko tuzakora video kuri uko gupima ururenda cyangwa se kumenya uko ruhinduka, nabyo tuzabikora vuba. Hanyuma gukora imibonano bifasha indi byara gukomeza kugira ubuzima bwiza, bigatuma ubasha gukomeza kugira ububobere ndetse no mu gihe waba uri gusatira ugucura cyangwa se menopause. Hanyuma ibitsina byose ntibiteye kimwe, uko wowe umeze ni uko nguko, wikugereranya na mugenzi wawe. Ingano ya clitoris cyangwa se rugongo, ingano ya petite lèvre, ingano y'umwenge winjira n'ibindi byose biba bitandukanye, buri wese ateye ukwe ndetse n'imiterere y'imyanya myibarukiro igenda ihinduka uko ukura unabyara. Ubwo rero ntabwo ugomba kugiranya na mugenzi wawe ngo utangire kwibaza ngo wenda wowe ufite akabazo. Noneho rero ikindi nakubwira ni uko umugore cyangwa se umukobwa niwe ufatwa n'indwara zandurira mu gukora imibonano vuba ugereranyije n'umugabo. Ibi bigaterwa ahanini n'umworohera wo mu nda ibyara, aho amasohoro aza akisukamo kandi akahamara umwanya. Ikindi ni uko nanone hari infection zizanwa no gukoranaho kw'imibiri, igitsina gabo ugasanga kikuba hariya cyane kurusha kuzanwa n'amasohoro nyirizina. Rero kubera imiterere y'ukuntu umugore ateye nyine, biroroshye cyane yuko we yandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina vuba kurusha umugabo. Donc iyo umugabo ari we wanduye, kwanduza umugore biroroshye, mu gihe iyo umugore yanduye hari igihe ashobora kutanduza umugabo rimwe na rimwe, donc abagore nibo bandura vuba. Ya ngibyo rero ibintu nashobora kukubwira uyu munsi bitandukanye, ushobora kuba waruzi cyangwa utaruzi cyangwa se utari waratekerejeho ngo wumve ko nari ibintu byihariye bidasanzwe ku bijyanye n'umwanya n'agace gatoya mu bigize imyanya myibarukiro ya kigore y'imbere inda ibyara. Ndagushimiye cyane, hanyuma nakubwira nti kanda subscribe kandi ukande like kandi usharinge n'abandi. Urakoze cyane.